abagira inama yo kutazongera kwizera nage ngo nicyo kunywa gisanzwe ngo ni ji ahubwo bazayifata nk'ikiyobyabwenge. Ingaruka byangizeho ni ukuba ikinyabiziga cyanjye kitasuzumwe habana naraye mfunze tihuhamo hano muhamo tiwanyuye ntabwo ati ngiyi naji fotorana nayo nicyo kizibiti cyangwa unasomeho ni naji yonyine ndimo kunywa nayo imaze iminsi ndwaye dore mfite n'indwara z'uruhu n'indimo kunywa imiti by'inzoga ndazinywa ariko nako narindwe mfite ndimo kunywa imiti ntago nagombaga kunywa inzoga. Umumotari aturuka hirya araza arangonga abapolisi barangije baravuga ati nimwumvikane bahita bahamagara traffic gati se wanyoye nge ntago nigezemo usibye inaje inywe y'inyamirambo ubwo narimanutse nitahira yahise ampuyishamo ahita ambwira ngo dere ni kabiri amakosa ninge yahise ajya. Banyita Fideli ndi hano kubera ikibazo cyo kuba naranywe inzoga. Bagufashe ryari bagufatiye he? Bamfashe saa kumi bamfatiye muri kontorore tekanike. Ntabwo wari ubizi yuko kujya gutwara ikinyabiziga wanyweye ibisindisha ari ikosa ikindi cya kabiri ukajya no gukoresha kontorore uzi ko wanyweye ibisindisha? Nanyweye icupa rimwe nanywa na enaje nkumva yuko ibyo ngibyo bitabara numvaga ko ibyo bitasindisha ku buryo igipimo cyazabibona. Nimba ukurikirana amategeko ya polisi dusaba yuko dutwara ibinyabiziga tutanyweye ibisindisha cyangwa icupa ryo ryose wowe kuki warenze kuri ayo mategeko ukavuga none ukajya no gukoresha kontrol uzi yuko ako gacupa wagasomye tarinzi ko icupa rimwe rita nta kintu biba bitwaye numvaga nta kintu ritwaye. Ubusanzwe ukora iki? Sanzwe ndi umushoferi ntwara abana b'ikigo cy'amashuri. Ni ikihe kigo ukorera? Ikigo ntabwo nibuka izina ryacyo mu magambo y'icyongereza ariko kiba ku muyumba. Ntabwo uzi ishuri utwariraho abana umaze igihe kingana iki? Maze amezi nk'abiri. Ukaba utazi ikigo ukoreraho? Kubera ari amagambo y'icyongereza ntabwo icyo kigo kandi nta n'impapuro zacyo mfite ngo nareberaho n'imodoka ntiriri mu mazina y'ikigo kukibuka amazina yacyo ntabwo ajya akunda kunzamo. Nta masezerano y'akazi tugirana. Uyu munsi uri hano ni izihe ngamba ugiye kugendana cyangwa se ni igiki wabwira abandi bashoferi bagenzi bawe cyatuma nabwo batazisanga muri iri kosa? Nabagira inama yo kutazongera kwizera nage ngo nicyo kunywa gisanzwe ngo ni ji ahubwo bazayifata nk'ikiyobyabwenge. Murakoze namwe. Hari ingaruka ubona gutwara ikinyabiziga nawe ubwawe kuba nyine byakugize ni izihe ngaruka ubona byakugize kuba warafashwe atwara ikinyabiziga wanyine? Ingaruka byangizeho ni ukuba ikinyabiziga cyanjye kitasuzumwe habana naraye mfunze. Nizo gusa isomo sukuyemo none? Isomo ni ukutazongera kwizera ibyo kunywa bibonetse ngo nanyweye ji cyangwa nanyweye iki wumva yuko nta kintu bigutwaye ahubwo umuntu agomba kubanza akamenya icyo agiye kunywa kimeze gite ese cyamugiraho iyihe ngaruka. Ni icupa rimwe. Irihe cupa? Rya Skol. Nayo nabasobanurira ko ari ikiyobyabwenge kuko bitajya guhura ntabwo icupa rimwe ryakabaye rijya mu gipimo.
bitewe nuko nzi uko ntano naherukaga kunywa inzoga sinzi niba icupa rimwe ba ushobora kurisoma bakagupima nicyo cyatumye imbyishyiramo kuko nta mupolisi wigeze abimbwira skoro nini umaze igihe kinini utwara ibinyabiziga nubwa mbere kandi polisi y'u Rwanda ihora ishishikariza buri mushoferi wese gutwara ikinyabiziga nta kintu na kimwe cya rukoro yafashe nubwa mbere wari ubyumvise numvaga ntari mu kazi kuko niriwe mu igaraje gusuzumisha nari mfite isaha ya saa cyenda na makumyabiri numvaga ko meze nk'utari mu kazi niryo rimwe nari nkwiye murumva yuko ari ukujya gusuzumisha ikinyabiziga nongera ngaruka ntaha urakoze cyane urakoze nawe nitwa Musabye Imana Joseph mvuka mu karere ka Kamonyi umurenge wa Runda akagari ka Kabagesera umurenge umudugudu wa Muhambara kubera icyo uri hano ku wa gatatu nagiye ku Ruyenzi gutwara ibiryo by'abantu batishoboye amabati matera umuceri ibidomoro mfata ibintu by'abantu batanu bishyira muri hirigisi byangezeho saa kumi bimwe nabijyanaga ikagina ibindi mbijyana mu iteraniro ibindi mbijyana mu gasharara ibindi mbijyana Kabagesera Irunda bari babafashishije ni amabati matera isukari ibidomoro imikeka umuceri noneho kugenda ndepoza buri umwe umwe nahereye ikagina njya mu iteraniro njya mu gasharara mvuye mu gasharara njyanye uwirunda nkora na polisi saa tatu ibirampagaritse nindi mfite inaji ninatangiye akazi saa kumi impagaritse nisobanura aho nabikwe nabikwiye ku murenge wa Runda ebriya uyu niwe muntu wa nyuma njyanye dore umuceri bamuhaye dore amabati bamuhaye dore isukari bamuhaye dore na matera bamuhaye niwe ngiye kudepoza nanjye nkajya kuruhuka tihuhamo hano muhamo tiwanyuye ndavuga ati ngiyi inaji fotorana nayo nicyo kizibiti cyangwa unasomeho ni inaji yonyine ndimo kunywa nayo imaze iminsi ndwaye dore mfite n'indwara z'uruhu n'indimo kunywa imiti by'inzoga ndazinywa ariko nako nari ndwe mfite ndimo kunywa imiti ntabwo nagombaga kunywa inzoga ahubwo icyo yifuzo cyane avuga ati batubwire inaji bayidupimire neza na twiste batubwire ko ari ibisindisha nabyo tubashe kubyirinda nicyo cyifuzo cyanjye babisubize mu kigo cy'ubuziranenge bapime inaji na twiste batubwire ko nabyo ari ibisindisha tubashe kubyirinda kuko nta kindi nanywe urabona koko mfite ikibazo aho hose ni mfite ikibazo cy'uruhu nari ndi ku miti isanzwe niyo mpamvu nanywaga inaji ubwo baranjyana nibyo bintu bangeza kuri sitasiyo ya polisi ya Runda ibintu mu gitondo ba nyirabyo baza kubikura mu modoka yanjye namanutse nitwaye nk'umuntu utasinze mbamanuka imbere baranshorera bangeza kuri sitasiyo banyere komparika ndaparika neza mbasoba nyir'ibintu ndamutegera aragenda ntabwo ari kubona ikibitwara izo saha agaruka mu gitondo gutwara ibintu bye nanjye nguma muri sitasiyo iminsi itanu yanjye nari nyujuje kugira ngo mbe nataha nagumyemo nubwo nanywe inaji ndafungwa iminsi itanu ndayirangije nari nzi ko ntashye mbona banzanye hano nubwa mbere wumvishije polisi y'u Rwanda ivuga yuko inaji akenshi na kenshi mujya muri Karama ngo inaji na harimo arukoro harimo niki nubwa mbere wari ubyumvishije yuko inaji ishobora kuba irimo arukoro nubwa mbere nari mbyumvishije mba mbizi simba narayinyweye nta nubwo babisobanuye nawe ubwiye ati mwifotore munasomeho mwumve ko hari ikintu avanzemo barambwira ngo ya nubwa mbere nari mbyumvishe wowe urumva urengana ntago ndengana kuva oya njye nta njye ni inaji yonyine urabona ndarwaye nari ndimo kunywa imiti ntago nari kuvanga inzoga n'imiti ni ndwaye indwara z'uruhu aho nari nagiye kunywa imiti urambwiye ati ntushyiremo inzoga ni nanyweye kamwe gatatu n'ibice bitandatu bagusanzemo gatatu n'ibice bitandatu inaji igira arukoro ingana ute ntabwo mbizi njyewe nagira ngo mutubwire arukoro igira ahubwo
ntago mfatwa kunkuho warenganisha koko ibyuma nibyo byapimye ntago ntago yandenganyije wamfashe hagati icyo cyuma niho mfite impungenge na inaji kuko tutazi arukoro iri muri inaji eh niho mfite impungenge je nitwa Kayisiretsiyene nta nubwo njye nkunda guhita kwitangaza makuru kubera yuko ngiye mu buzima bwanje ni nacyo kintu nirinda jyewe nimugoroba natashye muri ya masaha amwe tuba turimo turataha umumotari aturuka hirya ngerageza no kumuhunga ku buryo navuye no mu mukono wanjye njya mu butari uwanjye araza arangunga abapolisi barangije baravuga ati nimwumvikane noneho mukumvikana wa mugabo na wabigira birebire abigize birebire ndangije ubwo nanjye gihe ndimo ndabitekerezaho ndeba ikintu twakora bahita bahamagara traffic bagiye hamagara traffic ati se wanyoye nizida ry'Imana niyo naba nanyoye nanjye ntago ndi igicucu ku buryo ntazi ingaruka zishobora kuba zambaho nyuma njye ntago nigezemo ntusibye inaji nkweye Nyamirambo ubwo narimanutse nitahira yahise ampuyishamo ahita ambwira ngo dere ni kabiri amakosa ninjye yahise ajya kabiri gute kabiri yambye ngo bibaye kabiri njye ntago yabinyeretse mu gipimo yambye ngo bibaye kabiri njye nta n'ikintu na kimwe usibye za teveri tujya tunywa za hano I Nyamirambo kandi na jibura tunywa kugira ngo iguhanagure ye umunaniro wenda waba ufite mu mutwe wenda ubashe kureba umuhanda yuko ari muzima ahubwo nimutubyira inaji yenda tuzicike wari wanywe inaji ushyiramo na teveri teveri se si byatsi bisanzwe ngo biranavura niko tubigira yes polisi y'u Rwanda si wowe wenyine uri kuvuga ngo inaji wa mbere yavuze ngo yanyweye skoro anywa na inaji nundi nawe araza hano ati nanywe inaji gusa inaji mwese niyo muba utekereza ko wabanyweye ni inaji yonyine nanyweye kubera yuko ndabizi yuko ndabizi kosa ntago 180,000 ngende umupaga senda hano nige wasanga ndi kinyabiziga kiba atari icyanjye ako gaciro ngomba kugaha bose nanjye nkakiha niyo mpamvu ntagomba gukinisha inzoga niyo mpamvu ubugomba kunywa koka inaji kuko uzi yuko inaji ari ikintu gihanagura ubwonko kikagumaramo wa munaniro uyu munsi uri hano wowe uri kuvuga ko bwa uzi inaji ugiye gukora iki noneho nta na kimwe nzongera kunywa ni ukuvuga ngo na fanta ari fanta ninzaya chaka no kunywa amazi nzajya ngura amazi yenda mbari yo ninywera yonyine amata yo nzayanywa kuko wenda atari afande turi hano mumaze kutugaragariza abantu bagiye batandukanye bafashwe mu bihe bitandukanye bigaragara yuko batwaye ibinyabiziga byabo banyweye ku nzoga uyu munsi harimo benshi bari kurekara amavuga yuko ari inaji babanyweye bimeze bite murakoze cyane nkuko maze kubivuga nyine tumaze kuhagaragariza abantu bagera kuri 46 bafashwe mu minsi 3 inishize barengeje igipimo cy'ibisindisha baba banyoye barimo gutwara imodoka ibyo baba banyoye ibyo aribyo byose ntabwo twebwe twamenya ngo ni ibi ariko iyo dukoze ibipimo byabigenewe dukoresheje ibyuma byabigenewe dusanga barengeje igipimo cyanditse mu itegeko cya 0.18 y'amagarama agomba kuba ari agaragara mu mubiri w'umuntu ubwo rero tugahita tuba itegeko ribahana rikaba ridushyize yuko tubafatira ibihano birimo no kureba niba koko ari abantu bazima mu mitekerereze bagomba gutwara imodoka mu muhanda ibyo kuvuga rero ikinyobwa runaka banyoye ibyo ntabwo twebwe twabijyamo cyane kubera ko ntabwo tuzi ngo iki kirasindisha kurusha ikindi nk'ababishinzwe ko aba bose mufatira hano buri gihe nabo baherutse kutwereka bose bavuga ati twanyweye inaji ese ikigo cy'ubuziranenge wenda nimushobora kugisaba kikaba cyakongera gupima iki kinyobwa cya inaji kugira ngo n'aba bantu batware ibinyabiziga bajye bamenya ikinyobwa banyweye na volote gifite nimba ari inzoga cyangwa ari ji ibyo njye twebwe nka polisi ntabwo twabijyamo kubera ko ibyo byose hari abantu bashinzwe kumenya ibinyobwa birimo ibisindisha n'uko byinjira mu gihugu na rikoro irimo kuyabingana cyangwa se ibindi zindi konteni zisindisha ntabwo twe nka polisi twajya muri ibyo ahubwo icyo twakangurira abantu batwara amamodoka ni ukutanywa ibisindisha bagatwara ibinyabiziga kubera ko bishobora guteza impanuka ku bantu baba bari mu muhanda ndetse zivamo n'urupfu no kubura ubuzima bw'abantu ubwo rero umuntu niba azi ngo yanyweye ikinyobwa runaka akumva yasinze akwiriye kukireka mu gihe agiye gutwara imodoka
yego icyo yanyoye icyo ari cyo cyose kirimo ibisindisha yego n'uyu aratubwira arutubwiye mu kanya ati ngo namazi tugiye kuyavaho n'amafanta tugiye kuyavaho namwe muti twebwe tureba ko harimo alcohol mu muriwe ntabwo mutekereza ko wenda kiranye ipimo mukoresha gishobora kubwacyo hari byo kibeshaho cyangwa hari ibintu runaka batagitekerejeho bajya kugikora ku buryo hari umuntu wakwisanga ahangaha mu by'ukuri mukamufata nk'umusinzi kandi atananyoye ha namwe muri abanyamakuru mukora ubushakashatsi yango mu byo mukora abamo ubushakashatsi mwazabikora ubwo bushakashatsi mukareba mukaza tukabereka ibipimo dukoresha cyangwa mu by'ukuri yango bashibwa amande y'ibihumbi ijana na mirongo itanu nk'uko amabwiriza biteganya n'amategeko ntabwo ari make ikindi tubamarana iminsi kugira ngo turebe tunagenzure turebe niba bafite mu mutwe waba hameze neza kubera ko nanone umuntu ufite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ntabwo yemerewe gutwara imodoka muri iyo minsi rero ugasanga nabo bamaze iminsi batari kumwe n'imiryango yabo cyangwa batarimo gukora akazi kabinjiriza nk'uko bigamije nk'uko babyifuza ni byiza rero ko bugihe umuntu yumva ko ari butwarimo ikinyabiziga yirinda kunywa ibisindisha nibwo butumwa twatanga nka polisi turagushimiye murakoze cyane yes reka ngushimire nizere ko ukomeje kugubwa neza wakurikiranye ibiganiro bya BigTown TV nk'ibisanzwe amazina yanjye nitwa Emmy ahandi ndi ku cyicaro cya polisi cya Rwezamenyo ni muri Nyamirambo ni muri Nyarugenge aho polisi y'u Rwanda igiye kutwereka abantu 46 bafashwe mu bihe bigiye bitandukanye bitewe no gutwara ibinyabiziga banyoye ku bisindisha harimo abo bakuye mu karere mu turere tugiye dutandukanye harimo ndetse n'intara y'amajyepfo harimo hano mu mujyi wa Kigali around mureke dukurikirane turebe abo bantu twumve n'icyo polisi y'u Rwanda ishobora ikomeza kubasaba kugira ngo abantu bose batware ibinyabiziga basinze cyangwa se banyoye ku bisindisha bacike kuri uyu muco kuko byanze bikunze amategeko arahari amategeko yo kubahana gutwara wasinze ikinyabiziga bagufunga hafi minisita no kugira ngo banagusuzume ndetse bakaguca n'amafaranga angana n'ibihumbi ijana na mirongo itanu reka tujyane twumve icyo polisi y'u Rwanda itubwira turebe n'abo bantu nawe wakuramo isomo nitwa Emmy iyi ni BigTown TV ndagushimira kuba warakanze subscribe ugakanda like ugakanda share ugakanda na comment turagushimira kandi mukomeze kubana natwe turabakunda umunsi ku munsi Imana ibahe umugisha.